Mwiriwe reka nongere guhereze ikaze wowe wifuje kubana natwe uyu munsi kuri YouTube channel Amategeko muri Sosiyete. Nk'uko mumaze kubimenyera, ni ya YouTube channel yakorewe Abanyarwanda. Niba uri mushya nibo aribwo ukigera kuri YouTube channel, ndagushishikariza gukanda subscribe, like ndetse no kurenzogera notification kugira ngo bijye bikorohera gukurikirana ibiganiro byacu tubahereza, bibafasha gusobanukirwa ibintu bimwe na bimwe by'ingenzi umuntu acamo mu buzima bwa buri munsi. Reka nizere ko ubu tuvugana wowe uri gukurikira iki kiganiro wamaze gukanda subscribe. Uyu munsi nabateguriye topic nziza cyane ibigisha uko wategura amasezerano yo kuguriza amafaranga. Murabizi neza abantu benshi bakunda gukora amakosa, niba nabyita nanone gushiramo ubujiji. Habamo icyo bita gukora amakosa ndetse no gushiramo ubujiji, ugasanga ukoreye ku cyizere uhaye umuntu amafaranga yawe, wamuhereza amafaranga akaba yakurya ayo mafaranga umuhaye. Iyo akuriye ayo mafaranga cyane ntayagusubize, yari inshuti yawe ukoreye ku cyizere, ni hahandi ubushuti bwanyu buba bubi bigatangira guteza intambara. Kandi mu by'ukuri hari uburyo ushobora kudraftinga amasezerano ukamuguriza, kuko umuntu wese ukeneye ideni uramutse umudraftinga, ideni ushaka ndari guhereza, ariko kugira ngo twirinde ko hazavuka ikibazo hagati yanjye nawe, turakoresha inyandiko, dukora amasezerano yo kuguriza cyangwa se amasezerano yo gutanga umwenda, twandikirana amafaranga uhaye n'igihe uzayishyura, niba uzayamereza mu byiciro, nabyo byose tubyandike kugira ngo tutazagira ibintu bitugonganisha. Icyo gihe wa wundi usabye ideni nawe yazi ko hari inyandiko, akora uko ashoboye akavuga ubwo uyu muntu twandikirana, nanjye reka nkore vuba amafaranga ye nzayamusubiza. Ariko urakorera mu byizere, yakubwiye ngo urugero yamuhaye ubu ngubu uzayamuhereza umwaka utaha. Mukoreye mu byizere, umwaka utaha urageze shana arahombye, ntabwo byakunda. Wakora iki se? Hahandi intambara ziba intambara, ndafatira ibintu byawe, ugasanga abantu batangiye kujya mu bintu bishobora no kubateza gufungwa, kandi yaratanze ubufasha aricyo ngicyo azira. Rero uyu munsi nabazaniye uburyo ushobora gukora amasezerano yo kuguriza amafaranga. Ese amasezerano yo kuguriza amafaranga akorwa ute? Amasezerano yo gutanga umwenda akorwa ute? Iyi niyo nsanganyamatsiko y'uyu munsi. Ndagusaba kwicara hamwe ugafata ikaramu, cyangwa niba uri umuntu ufata mu mutwe wicare wumve ibi bintu, kuko ni ibintu by'ingenzi. Hari abantu bakora amasezerano bakayakora mu buryo butari bwo, bakayakora nabi, yayakora nabi yajya kurega wa wundi, ugasanga bigeze mu rukiko bakavuga ngo aya masezerano ntabwo twayakira, amasezerano yakoze mu buryo butemewe. Niyo mpamvu hari uburyo ushobora gukora amasezerano ukayakora neza, ntaguteze ibibazo, ndetse uwo uyakoreye umuguriza amafaranga yakanga kukwishyura bigakunda. Kuko hari n'amasezerano ukora, wakorera umuntu amasezerano, wajya kumwishyuza yakanga kukwishyura, wajya kurega mu rukiko cyangwa wajya kurega kugira ngo bagufashe, bakavuga amasezerano wakoze ariko ni amasezerano atemewe, aya masezerano nta kigenda. Rero ugasanga umuntu abihombeyemo gutyo. Ni nayo mpamvu wowe uri gukurikira ikiganiro, nongere nkwibutse niba utarakanda subscribe, ukande subscribe, like ndetse no kurenzogera notification, twongere dusubire mu kanya nkubwira uburyo ushobora kwandika amasezerano byizewe mu gihe uri gutanga umwenda. Murakoze cyane, tudatinze tutagiye mu bintu byinshi, reka duhere ku kintu cya mbere. Iyo wandika amasezerano uhera kuri introduction, umwirondoro. Urugero, ukandika itariki ayo masezerano akoreweho n'aho akorewe. Warangiza kubyandika ugahita wandika munsi amazina y'uwo uguriza. Ariko mbere y'uko ugera aho ngaho, niba wanditse itariki ukandikaho amasezerano akorewe, wandika icyo ayo masezerano agamije. Ushobora guhita wandika ngo amasezerano yo gutanga umwenda, yo kuguriza umuntu amafaranga. Ibyo byarangira ukajya munsi imyirondoro, amazina y'uguriza, wowe ugurije amazina yawe ninde. Urugero, niba ugurije yitwa Kamanzi Ezekiel, amazina y'uguriza Kamanzi Ezekiel, munsi hakajyaho amazina y'ugurizwa, niba ari
Jeanne Pomuseni mukandikaho. Iyo ibyo birangiye mujya ku ngingo ya kabiri, umubare w'amafaranga agurizwa, ukandika ngo uguza yemeye kuguza ugurizwa amafaranga runaka, niba ari miliyoni imwe, uguza yemeye kuguriza ugurizwa amafaranga, urugero miliyoni imwe, ukayandika mu magambo ndetse no mu mibare. Akantu ka gatatu, iyo ibyo ngibyo birangiye ushyiraho impamvu y'iryo deni. Ese ayo mafaranga umugurije ni aya muhango ki? Nicyo kintu ukurikizaho. Ukandika ngo usaba ideni yemeza ko ideni asabye, iryo deni ari ideni ryo gukora ikintu runaka, nk'urugero ugashyiraho nayo gushora mu bucuruzi runaka cyangwa gukemuza ibibazo bwite by'umuryango. Wenda niba yemeye kubivuga nabyo mukabyandika, niba atabikubwiye ubwo ukandika ko nayo gukemuza ibibazo bwite by'umuryango. Ako ni akantu ka gatatu. Ukandika icyo ayo mafaranga ugurije amaze, agiye gukora iki, bishyiremo. Ikindi, niba mwumvikanye inyungu kagomba kukungukira, nabyo mubishyiramo. Niba azakungukira nabyo mugomba kubishyiramo, mukandika ngo mugurije amafaranga ariko yemeye kuzanyungukira urugero nka 3% kuri ayo mafaranga muhaye. Niba muhaye miliyoni 2, azanyungukira 3%. Mbibutsa ko gukora inyungu zirimo amafaranga, kuguriza umuntu amafaranga mugashyiramo inyungu z'amafaranga y'umurengera ntago byemewe mu mategeko. Ayo ni amasezerano yarambere. Ugasanga umuntu wamuhaye miliyoni 2 agadomira ngo nguhaye miliyoni 2 uzanyungukira 50%, uzanyungukira 60%. Ayo ni amafaranga menshi y'inyungu z'umurengera. Ariko nka 3% gutyo 5% umwe uko biri, nguhaye amafaranga uzayama mu gihe kingana iki, unyungukire wenda urugero nka 3% cyangwa 5%. Icyo ni ikintu cya kane mbabwiye mugomba gushiramo. Inyungu nazo muzishyiramo igihe zihari. Nanone point ya 5, mushyiramo igihe ntarengwa cyo kwishyura amafaranga n'uburyo azishyurwamo. Mushobora kuvuga ngo niba nyamuhaye muri 2024 amafaranga azanyishyura muri niba nyamuhaye muri 2024 mu kwa mbere, azanyishyura muri 2024 mu kwa 11. Icyo gihe mubyandikamo azanyishyura mu kwa 11 tariki, niba ari tariki ya mbere y'ukwa 11 mukabishyiramo. Hari n'igihe nanone abantu bemeranya ko ayo mafaranga azishyurwa mu byiciro. Urugero akavuga ngo niba nguhaye miliyoni 2, izo miliyoni 2 uzagenda uzinyishyura mu byiciro 5 bitandukanye. Mukabara icyiciro cya mbere uzamereza 200,000, icyiciro cya kabiri uzamereza 200,000, gutyo gutyo mukabishyiramo. Mukanashyiramo icyiciro cya mbere uzanyishyura ari tariki zingahe, icyiciro cya kabiri uzanyishyura ari tariki zingahe, icyiciro cya gatatu uzanyishyura ari tariki zingahe. Byose mukabyandika bikajyamo kugira ngo amasezerano aba asobanutse, afite ibisobanuro byimbitse. Ibyo ngibyo bikarangira. Point ya 6, mushyiramo ese bizagenda bite aramutse atinze kunyishyura. Nabyo mubishyiramo mukabyandika. Mushobora kwandika mukavuga ngo nutanyishyura mu gihe runaka, mu gihe twumvikanye ugomba kunyishyura wongeyeho inyungu. Nk'urugero niba yagombaga kukwishyura ibihumbi nka 500, akarenza igihe cyo kukwishyura, ukumvikana ko wo igihe yatinze kukwishyura arenzaho. Urugero niba mwumvikanye ko mu cyiciro cya mbere agomba kukwishyura 200, akakwishyura igihe runaka, icyo gihe yarenza kukwishyuraho, yaba agiye kukwishyura akakwishyura 250 akayongeraho. Uko byagenda kose uramutse utinze kukwishyura, mbibutse ko inyungu z'umurengera ntago ari byo, ntago bikwiye. Niba ari n'inyungu ushaka zigomba kuba nke, mugashyiramo utunyungu dukeya tudashobora guteza ibibazo. Kurabizi ubugurije amafaranga nawe ni umuntu kamana. Niba aguhaye miliyoni 2 akazajya kuyaguhereza zigera muri miliyoni 7,
ibyo bintu ntago byemewe. Nuko nkuko bikorwa. Noneho tujye kuri point ya karindwi. Ahangaha baretse gato ikintu nibagiye kubabwira kuri point ya gatandatu uko byagenda aramutse atinze kukwishyura. Mwakora mwavuze mu byiciro nk'uko mbasobanuriye haruguru, niba atinze akakongeraho tunyungu twa make. Ariko nanone hari igihe birangira ananiwe kukwishyura burundu, bikanga nanone mushyiraho ese natinda kunyishyura amasezerano azarangirizwa. Nutinda kunyishyura aya masezerano yacu tuzayarangiriza mu rukiko. Mubishyiramo tuzasaba amasezerano yacu arangirizwe mu rukiko, mubyandikamo bikajyamo. Ikintu mucyumve neza. Nanone kuri point ya karindwi mugomba gushyiramo ese yishyuye mbere byagenda bite. Niba urugero ugurije umuntu nk'amafaranga, wenda ari n'umuntu utanagira amafaranga ubushobozi buhambaye, ukamuguriza nka miliyoni, no tureke kuvuga miliyoni, ukamuguriza nk'ibihumbi 600, akakubwira ngo ibyo bihumbi 600 azabikwishyura wenda yamuhaye muri 2024 iri gutangira, kugira ibihumbi 600 azabikwishyura muri 2025, ndetse yakwishyure wenda urugero ari ibihumbi 700, ariko mwumvikanye ari ku bushake bwanyu. Icyo gihe amafaranga akaba yayabona mbere, akayabona nko mu kwa kabiri warayamuhaye mu kwa mbere, ntabwo azaza ngo ashireho utwo tunyungu mwumvikanyeho. Ntabwo ari uko bimeze. Icyo gihe ayabonye mbere mushiramo uko bizagenda. Nk'uko mbabwiye wagurije amafaranga ashobora kuyabona mbere, akabona amafaranga vuba agahita kwishyura byihuse ndetse akakwishyura ya mafaranga yose. Nabyo muba mugomba kubishyiramo, kuko hari igihe uguze umuntu amafaranga akayabona mbere, yayabona mbere ntibibe ngombwa ko ajya kongeraho izo nyungu zose z'icyo gihe runaka. Mukaba mwakandika mukavuga ngo nuyabona mbere amafaranga nayabona, ugurizwa amafaranga naramuka yabonye mbere azahita yanyishyura ayampereze nta nyungu zigiyemo. Nuko nguko bimeze. Tujye kuri point ya 8. Mugomba gushobora gushyiraho ese natakwishyura ku gihe bizagenda bite. Nacyo mugomba kucyandikamo. Kuri point ya 6 nababwiye mwumvikanye kukwishyura mu byiciro, ntabasha kukwishyura mu byiciro nk'uko mwabyumvikanye, akajya atinza igihe cyo kukwishyura, ashobora kukongeraho amande y'udufaranga duti. Noneho hakabaho nanone uko bizagenda natakwishyura, nabyo mu masezerano yanyu bijyamo. Hano mushobora gushyiramo uko bizagenda natakwishyura ku gihe. Wowe wishyura ashobora kugira imbogamizi ntakwishyure pe, ukamuguriza nka miliyoni 3, akagusezeranya ko azakwishyura, ntakwishyure bikanga neza neza. Icyo gihe bizagenda bite? Bizagenda bite? Hano ushobora none kumvikana nawe ukamubwira ngo mu masezerano mukabyandika, igihe cyose utaranyishyura dusezeranyije ko iki kintu cyawe runaka uzaboretse kukigurisha, dusezeranye ko uzaboretse kugira ikintu ugurisha. Biterwa n'abadrafters n'ikintu mwapanze, cyangwa mugashyiramo naho muzarangiriza ayo masezerano naramuka atakwishyuye. Kuko nk'iyo musezeranye mukavuga ngo nguhaye amasezerano y'ikintu, niyo mutakirirwa mugira ingwate ngo zana ingwate zana ngo mbe mfashe iki kintu nkibiki. Mushobora kumvikana ukavuga ngo igihe utaranyishyura ntabwo wemerewe kugurisha iki kintu runaka, ukabyumvikana nta masezerano yanyu. Ese mukanashyiramo ese naramuka atanyishyuye ku gihe amasezerano azarangirizwa hehe, nabyo mukabyandika, mukandikaho amasezerano yanyu azarangirizwa. Niba mukandika nananirwa kwishyura umwenda gufitiye amasezerano yanyu, muzajyana ku rukiko rubafashe kuyarangiza. Byose mukabyandikaho kugira ngo amasezerano abe clear, ku buryo mu gihe cyo kuyarangiza bitazateza impaka. Ikindi kintu cya 9, point ya 9 mugomba gushyiramo itegeko mushingiraho. Urugero mugashyiramo ese n'irihe tegeko rizagavaninga amasezerano yacu, amasezerano dukoze. Urugero mushobora nko gukorera amasezerano
mukayakorera mu gihugu kitari icy'u Rwanda. Urugero, njyanye n'undi muntu duhuriye muri Congo, njyanye n'undi muntu duhuriye mu Bugande, dukoze amasezerano yo kunguriza amafaranga, kandi aya masezerano dukoze yo kunguriza amafaranga asinyweho tuyasinyiye muri Uganda n'ibiki n'ibiki, wenda inyandiko naho zemerejwe, hakaba habaho ko muza mu Rwanda. Icyo gihe nimuza mu Rwanda uwo muntu yaranze kukwishyura, ntabwo nzi niba ntekereza ko ntabwo uzaba ufite ububasha bwo kuza kurega ayo masezerano hano mu Rwanda. Uzayaregera aho yagize ute, aho yakorewe. Aho yakorewe niho uzayaregera. Ntabwo numva ukuntu umuntu azaba afite imitungo hano mu Rwanda, aba hano mu Rwanda rero ngo muregere muri Uganda cyangwa muregere muri Congo. Niyo mpamvu biba byiza iyo mukoze amasezerano kwandikaho ayo masezerano, itegeko mushingiraho. Ni irihe tegeko rigomba kugenga amasezerano yanyu? Mukandika ko ari itegeko, wenda urugero niba muri Abanyarwanda muyakoreye hanze, mukandika ko ari itegeko ry'u Rwanda. Aya masezerano yacu agomba kuyoborwa, cyangwa se aya masezerano yacu azagengwa n'itegeko ry'u Rwanda, mukanagaragaza n'izo ngingo zigenga ayo masezerano yanyu, kugira ngo bitazateza ibibazo. Mushobora kuyakorera hanze mugakenera kuza mu Rwanda, yarakorewe muri icyo gihugu bikabananira kuyarangiriza mu Rwanda, ariko mwaranditse muvuga ngo aya masezerano agomba kurangirizwa mu Rwanda, murumva ni ibintu byaborohera. Niyo mpamvu amasezerano uko byagenda kose mugomba kuyitondera, mugomba kuyitondera. Akenshi mukayakora muri kumwe n'umunyamategeko, kuko hari abakora amasezerano yo kuguriza amafaranga menshi cyane, ugasanga ni nka miliyoni 50. Mugakora amasezerano nk'ayo ngayo, mukayakora mu buryo butari bwo, noneho uwo muyakoranye ari umuhemu akaguhemukira. Iyo aguhemukiye icyo gihe hari igihe kuyarangiza bigorana, bikaba ngombwa ko mujya mu manza. Kandi aya masezerano ndi kubabwira mushobora kudraftinga gutya, niyo amasezerano ushobora gukora ntakujyane mu manza. Umuntu yakanga kukwishyura ni rimwe, ni ukujyana ku rukiko bakagutereshaho kashe mpuruza bikarangira. Ikindi kintu cya cyenda muba mugomba kwandika kuri aya masezerano yanyu, mucyumve neza. Mushobora kwandikamo n'ingingo, mushobora kuzikireba ukandika ngo nimukenera kugira icyo muhindura ku masezerano bizakorwa bite. Mukandika ngo igihe muhisemo kugira icyo muhindura ku masezerano yanyu bizakorwa mu nyandiko, ndetse byemezwe namwe mwese ubwanyu musinya kuri iyo nyandiko. Kuko hari igihe ukorana n'umuntu amasezerano ugasanga ejo bundi muri gushwana ngo hari ibintu ngewe ntemeye ngo nshaka kugira duhindure. Igihe bibaye ngombwa ko mubihindura, mukemezanya ko mugomba kubihindura bikozwe mu nyandiko, apana mu magambo. Ko hari igihe umuntu ashaka kuvuga ngo hari ibintu twari twarahindutse, ibi twari twarabikuyemo, ibi muba mugomba kwandika all the points kugira ngo bitazabateza ibibazo. Mu gusoza mugashyiramo imikono, mukandika amazina yanyu ndetse n'itariki. Buri wese yandika amazina ye ndetse n'itariki asinyiyeho, amazina ye ndetse n'itariki asinyiyeho. Mukandika ngo binyuze mu mikono ikurikira, abakoranye amasezerano bemeranyije ibikubiye muri aya masezerano ndetse barayasinyira, hakajyaho amazina, umukono n'itariki, amazina, umukono n'itariki. Ibi bintu rero hari ikindi kintu gikomeye biba bikurikiweho. Niba mukoze aya masezerano gutya nyababwiye, hari ikindi kintu kibura. Hari ikindi kintu kibura kugira ngo kugira ngo naramuka agutengushye ntakwishyure, ntibizagushore mu manza, ahubwo bizahita bikemurwa mu buryo bwihuse kandi bworoshye. Icyo kintu mubura ni kashe ya noteri. Mushobora no kwiyandikira amasezerano ku giti cyanyu, mukayajyana kwa noteri akabatereraho kashe, mutagiye mu bintu byinshi. Mwakurikije uburyo mbabwiye, yaba ari amasezerano akoze neza. Rero icyo gihe mujya kwa noteri akabatereraho kashe, kuko noteri ni umukozi washyizweho na leta wemeza inyandiko. Ni umukozi washyizweho na leta wemeza inyandiko.
Niyo mpamvu inyandiko noteri yemeje ni inyandiko ntashidikanywaho. Aho wayijyana hose, wayijyana mu rukiko, wayijyana inyandiko yemejwe na noteri ni inyandiko idashobora gushidikanywaho. Bitandukanye nuko mushobora gukora inyandiko bisanzwe ntimuyijyane kwa noteri, iyo nyandiko ikazagibwaho impaka, akaba yanakwihakana akavuga ibi bintu sinzi igihe wabyandikiye njye nta n'ibyo nzi, akakwihakana ko yanabisinyeho. Icyo gihe iyo bigenze gutyo ni hahandi mutangira kujya mu manza mukaburana kugeza habonetse utsinda. Ariko iyo mwakoze utwo tuntu nababwiye neza mugatereshaho na kashe ya noteri, aferi iba yarangiye. Iyo yanze kukwishyura bigenda bite? Iyo yanze kukwishyura narabibasobanuriye, ufata ayo masezerano ukayajyana ku rukiko bakaguteresherezaho kashe mpuruza. Iyo bateyeho kashe mpuruza, nk'iyo uwo muntu afite nk'imitungo, yaba imitungo yimukanwa cyangwa itimukanwa, mu gihe yanze kugushyura ashobora kuyigurisha bagakuramo inyishyu yawe, ndetse na noteri akaba yakuramo amafaranga ye akihemba. Ni uko nguko ibintu bikorwa. Niyo mpamvu igihe ugiye gukora amasezerano mu shehami, itonde uba uri kumwe n'umunyamategeko. Aya ni amasezerano y'umwenda, aya ni amasezerano yandi, hari andi masezerano menshi atandukanye ukwiye kwitonda. Ashobora no kuba ari amasezerano y'akazi. Ni byiza ko contract yawe uyihereza umunyamategeko akayireviewinga, akayisoma, akareba niba nta kintu kizakugonga, ndetse mugakora amasezerano binyuze mu bushake bwanyu uko muri babiri, ndetse ntabe n'amasezerano azabateza ibibazo. Murakoze cyane. Niba ufite ikibazo, inama cyangwa se inyunganizi, mwatwandikira aho muri komenti. Niba wifuza ubufasha mu bijyanye n'amategeko, nanone nimero yanjye iri aho hasi, wanyandikira kuri WhatsApp tukavugana. Murakoze cyane, mugira ibihe byiza.